bamenyerewe ku mbuga nkoranyambaga nka social media zose nka Facebook, Instagram, WhatsApp ndetse n'ahandi, kuri Twitter ndetse na YouTube channel. Aba bombi uko ari batatu ni abagabo mu by'ukuri b'abakire, ni abagabo bafatika mu byo bakora byose. Gusa nanone amafaranga hari ibintu byinshi ashobora gukora hagati mu mubano y'abantu cyangwa se mu bikorwa by'abantu. Nitwa JC, iyi ni Mwarimu TV. Icyo nagusaba nuko wareba aho hasi handitse subscribe mu ijambo ry'umutuku, niba uramutse utarabikora wabikora. Ubusanzwe aba bagabo uko ari batatu ni aba YouTuber, baramenyerewe cyane n'abanyamakuru b'umwuga ku bijyanye na social media zose, haba ku ma status. Abantu bakoresha Instagram cyane mumenyerewe umugabo witwa Irene, Irene. Ubusanzwe ni umugabo w'umukire, ni umugabo ufite izina ritari ritoya muri iki gihugu cy'u Rwanda. Irene akaba afite label yiwe yitwa Empire. Iyo label uyu munsi irimo irazamura umwuka utari mwiza hagati y'umubano we n'aba bagabo babiri, witwa Sabin Mulungi ndetse n'uwitwa Yago. Kimara kumva Yago uhite wumva channel yitwa Yago TV show. Mulungi Sabin ni Isimbi TV. Irene ni Empire, akaba ari n'umunyamakuru ukora kuri The Choice Life Isibo. Aba ngabo uko ari batatu, umwuka hagati yabo mu mubano cyangwa se mu bikorwa runaka kuri followers za social media ntago uri mwiza, nta nubwo byari bisanzweho. Aba bagabo bombi ni abagabo bakurikirwa cyane n'imbaga y'abantu, haba mu Rwanda, muri Afurika yose barazwi. Yago TV show haba Uganda, haba ni Kigali, mu Rwanda hose baramuzi cyane. Ni umu-YouTuber, ni umunyamakuru umenyerewe. Irene ni umu-YouTuber, ni umunyamakuru wa The Choice, nawe aramenyerewe cyane. Muri iyi minsi rero ntabwo bimeze neza hagati yabo bitewe n'ikibazo ntazi nanjye ubwanjye. Gusa nanone bikaba biri kuvugwa yuko haba ari abantu baba biri inyuma mu rwego rwo kuba tandukanya cyangwa se mu kuzamura cheating hagati yabo. Aya ma cheating agiye azamuka n'amabifu bishobora kuba biri gukomoka ku ndirimbo iherutse kujya hanze muri label ya Empire Ibuye y'abakobwa babiri bamenyerewe nka Dorcas na Vestine. Sabin ndetse na Yago bombi buri umwe aposting undi kuri Instagram avuga ati kubera iki, undi nawe ati kubera iki. Ndaje mukanya nkwereke ibiganiro cyangwa ama comment y'abantu bagiye bateraho bitewe nuko Yago yari yapostinze Irene nawe apostinga Yago. Mu by'ukuri ibi bintu ntago byari bisanzwe bimenyerewe ku bijyanye n'izi social media z'aba bantu uko ari batatu. Turebye urabona account ya Irene yaragiye apostinga Yago. Arandika ati I love this man my brother, Yago for you, cyangwa se replay ahita avuga ati keep shining, you know what I mean. Mulungi Sabin nawe ati DI top shatter, nta mutima mubi. Yago nawe ahita replaying ati my brother big up. Ibi ni ibintu mu by'ukuri abantu benshi bakomeje bareba izi cheating hagati y'aba bagabo uko ari batatu, kandi mu by'ukuri atari ibintu byari bisanzwe. Bombi bakaba bari kutarebana neza cyangwa se batari gucana uwaka hagati ya Irene, Yago ndetse na Mulungi. Ndaje mukanya. Nutera akajisho hano kuri account ya Yago Folio cyangwa se y'uyu mugabo Yago, urasangaho post ya Irene. Hepfo Yago aragenda arandika ati why am stressing, better count my blessing.
ubumwe plus ubumuntu n'ibindi byinshi. Mulungi Sabin nawe ati ibuye Satani yatsinzwe. Mu by'ukuri ni ibintu bitari bisanzwe hagati y'aba bantu. Irene nawe ati big things man, big things. Ahita hashtaginga ati inkebebe. Ibi ni ibintu mu by'ukuri nawe ushobora kureba ukibaza why. Nawe uribaza ese kubera iki Irene yavuze ngo big things mwana, agahashtaginga ngo inkebebe kuri account ya Yago Forio cyangwa se ya Yago? Mbese niwe yari yise inkebebe? Ntabwo turabimenya. Yes, reka ngushimire rero wowe wakurikiye video. Ngiye nitwa JC, wari uri kuri Mwarimu TV. Ibiganiro nakagaruka dukomeze turebe, gusa numvise yuko ngo abanyamategeko bagiye kubijyamo, turaza kumenya uko biza gukurikira. Yes, kana subscribe aho hasi handitse umutuku, subscribe kuri Mwarimu TV. Niba utarabikora ukomeze dushyigikire. Nawe utaha.